Narazira guyicisha n'abatwaka, narakira guhibwana cyangwa yewe ni emva sha. Ariko se noneho mwakabyara mwe, ko ntazi ukuntu biri bugende? Muze, ibintu byakaze. Byakaze gute se sha? Umurongo uruzuye, abantu bose barashaka imiti. Baze kureba hano se? Projet twayize neza. Ni nziza cyane. Ahubwo muze, icyo kigage cyawe gikoze mu kiko kirenze. Ikigage se turenga, tukenga inturire, tukenga za komande, bitwa komande ni ibya kizungu ariko. Komande? Harimo inzoga y'umwikamire, mwikamire. Kakamene se ubwo ntibikoze mu makakama? Reka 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 reka, umutobe w'ibitoki wavagamo wabyenze nta mazi ushyizemo, umutobe ukizana. Sivuga gahoro, abakiriya batakumva. Iyo banyumvise se ntabwo nibyo byiza? Bakumva ko uzi ibintu bya kera, vuga cyane. Bakumbuze, bakumbuze. Umwikamire. Umwikamire. Umwikamire w'umupfumu. Bariyese mbaze nk'agatabi se bataraza? Maze muze, muretse. Yaryihoreye. Tanywera itabi imbere. Iyi ntisabirwa yanjye se mwakabyara mwe? Njye ndashaka ubanza umbwire ngo mbere uko ubanza kwinjiza abantu, nyereka ibikoresho ufite cyangwa se business anyigukuremo. Mw'ibikoresho? Nyereka ufite icyo Uno mwana nawe. kiri butume abantu bazagaruka bakaturangira n'abandi. Akamuzera unambaye nabi niyo yaje. Oya, nibyo byiza, nibyo byiza. Ehe, wambara neza se hari imyenda y'abakurambere. Kuramo uwo ntago ibi ntago byazana amafaranga, kuramo. Ese ibi ni iki umwana? Cyangwa ubwira ngenza shaka undi muntu. Umwana. Ntago ari umusaza urimo kuri uyu musozi wenyine. Sha umusaza waruje ubuhanga buhanitse. Ko amahanga. Nararamo muhene. Ye baba, ariko mba barundebere. Barunde muze, barundebere. Gute uje kuraguza wambaye gutuma urambaye isaha? Ariko sha reka twabayeho kera za Tanzania n'amasaje kera mutaravuka. Kuramo rero. Kuramo iyo saha. Izo se iri muri iri ubundi ari kuba umeze gutya ngo. Wari kuba umeze utya. Muze ngiye rero mba mbona utari mutazi akazi. Wari kuba umeze utya. Ubu si nk'ingofero. Abana bandi baninda sha. Inda se iyo ninda. Ubu ncyo hisha nawe. Ahubwo. Noneho sibyo? Muze gira gutya. Ibintu nibyo ra? Kadebe ibyo ushaka ndagukorera ibi. Ose amafaranga turashaka. Ubundi mbashaka isura iteye ubwoba. Okay, noneho buretse sibyo? Cana uramurira. Cana se. Kandi iyo nkono y'itabi shyira ku mukanwa, inkono y'itabi se. Ntabuzukuru ngira. Buretse buzukuru, ariko buzukuru hano ibyo izo protocole zirafatisha buretse saba. Urajya uzajya uvuga inkono iri mu kanwa kugira ngo ugaragaze ko uri n'umuhanga. Cana uramurira. Nanjye reka njye kuri system. Ntabwo. Umuriro ucyaka uhita utangira akazi. Kagatangira. Ntabona abakiriya ntabwo biri buvemo. Inzu ni izawe. Nyabirungu bya Kiguma. Akateresa ku isoshe. Imiti yanjye nakuye muri Tanzania kuba ntakiri kumarira. Sindajya hino noneho bakageraho. Muratinza akazi. N'utu wahera no kurutungu tugashyiramo gutya bikanga. Kuki uri mutinzi ibintu? Ikibazo kiri aha ngaha ntabwo kibona. Ndakizi. Ikibazo dukeneye si amafaranga. Amafaranga. Umusore rwana n'iki? Kora vuba vuba reka asubire hariya. Agenda. Biruka nkaba ndi ikigakiri ntumire nyiraseke. Mwiriwe mubyeyi. Yewe mwiriwe. Twiriwe sa mubyeyi ugira ngo Nduze mfite agahinda n'intimba myinshi sha. Sha. Nintimba se ko yanzonze. Oya vuga nakukuzo ubugeze aha ngaha byose birashoboka. Sha mubyeyi. Harya sha uri mwene ruturuka he? Umutima wanjye warahennye. Oya huruka ruhuka kugeza iwanjye ruhuka nta kidashoboka. Warahennye. Umbona urarangaye. Oya gira vuba mfite izindi gahunda mba mfite abantu benshi. Wa mubyeyi we. Uzi kubona umuntu w'umugabo. Ni umugore aguteye agahinda se sha? Asuka amarira kubera ishyano yikururiye. Agahinda we. Agahinda karansya. Kakansya. Wa mubyeyi we. Nagoshe ku ntego. Agahinda karanzonga. Itonde gake reka mbaze Cecily. Gasa ku ntego ubundi sha Cecily akubwira neza. Arase ku Umuntu w'umugabo, umugore sha ujya hejuru akakwita imbwa ngo uri ingurube, ari umugore ujya hejuru akihandagaza akavuga ngo uri imbwa, ngo ntacyo umaze, ngo uri ingurube. Ari umugore nyamugore se? Imbwa, ingurube koko, uri umuntu w'umugabo. Rekera, ikibazo cyawe nacyumvishe. Reka mbanze mbaze amakuru, mbaze ay'ubwana cyawe, mbaze ay'ubwana mukari, yewe mbaze no mu kiraka cy'abakarago k'abahinzi. Niko sha, ko numva icyo kibazo cyawe, abakurambere kamaze kumbwira ko ufite amafaranga ubundi. Amafaranga se ababyeyi rwose, amafaranga. Zana makeya nk'abakurambere. Banza umutere icyuhagiro. Icyuhagiro ye, abakuru baba bambwiye gutera n'icyuhagiro. Inzozi zirera ugakira ishyano ry'umugore ryakugize gutyo. Atanga imbuto. Ngaho utanga imbuto. Shira. Rekeraho. Iryo shyano ry'umugore ryakwiza inzanga, ryakwiza ikigoryi. Uwo mudamu mwihorere nawe. Dore imperekeza. Zana amafaranga aho ngaho rero. Ntabwo uwo mafaranga menshi, ikibazo cye kirakomeye. Dore yaragiye no gupfa. Hagiye no gupfa. Aburaga agatungo mwica. Njya no kuzabyimba amabya ahubwo buriya. Ba mugabo we. Ngwiki? Oya, ntabwo tujya dufata amafaranga. Yega imanyagurishaka amafaranga y'imbumba, amafaranga ahagije. Nyabuna se babyeyi, ko niyo mfite. Ngwiki? Niyo mfite rwose. Niko sesiri umugabo karahakajya ariko amafaranga adashoboka. Ayiwe. Ntabwo ibifaranga byinshi cyangwa tubahekesha inyanja. Ayiwe hoya. Inyonjo se kandi. Rwose ntayangana. Sesiri yagombye kuzana nenda kari kantu katunezeza. Ayiwe. Ntabwo inkoko y'ibara rimwe, ihene itari inyana rimwe isekurume. Urabibona? Umuze kuko umugore wanjye ko nayangiriye, ubwo ibyo bintu byose yarabibonye. Nta bavandimwe mufite si bagomba kurwana. Tubahekesha inyanja nimba byanze. Oya oya oya, mwuka bya ndagerageza. Sesiri atuyangare amafaranga. Zana ngo umufuragiro. Zana. Nereza ngo umufuragiro. Icyuhagiro. Ni icyuhagiro mpano. Yego. Umuryango wanjye n'abandi bantu bose tugendana bambwiye ko yangereyeyo, reka nze nanjye mugerere. Muri ikibazo nagikemuye. Ndamugererayo. Ndagikemura ahubwo. None se babyeyi, nyuma yo kumva ibibazo byanjye byamenesheje umutima wanjye ukarangara ugasigara ari igipamara nk'iki kibiriti, namwe nimumfashe, mumfashe. Turagufasha. So ubuzima ushaka se hari ikindi? Yego. N'uwo mugore wakwize akaraka ajya he? Yego rwose babyeyi. Mwe na Sisiriya musome. Abakurambere bambwiye rero. Yego. Sama Sisiriya yavuye ntahaguye harya. Ikariko k'abahinda muri Tanzania. Ngaho musome. Ndamusoma gute? Musome no guhesha amahoro wa kintu. Gute? Musome ku munwa. Rimwe se ongera irindi. Ayiwe. Musome inshuro ebyiri. Amahoro araranirwa. Nakuvira hake tubahekesha inyanja zimeze iminsi itatu. Ayiwe. Ngambiraga ni iminsi itatu tuguhaye. Ndagerageza. Ntazagwa ku musozi ugenda uzayazane. Ayiwe. Gira n'undi yinjire. Gahunda ninjire. Injira gira na bwangu, gira na bwangu, gira na bwangu mafite abandi bakiriya benshi. Wewe icara ngaho, icara ngaho. Icara n'ugomba kwicara. Yego. Nyine nari mfite ikibazo cy'ubukene muga. Urashaka ubukire sha? Urashaka ubukire? Abatseka amafuragiro. Dore abakurambere sisi yamwe ngo zana umufuragiro aho ngaho. Gira na bwangu mu mufuragiro. Ko dufite na kode. Mufuragiro se ni ibiki? Mufuragiro ni amafaranga ya mbere. Ntabwo telefone dufite na kode. Zana telefone aho ngaho. Uyu mwana urashaka ubukire cyangwa urashaka iki? Ushyiramo kode. Agira gira vuba gira ko tumukubitisha vuba. Akire. Ariko we nta mafaranga ufite mu ntoki na make. None se ndashyira ahangahe? Urashyira mu 25. Ntayo mfite rwose ho kabyara. Ari wangaye. Mfiteho 5000. Utuzuga abakurambere sha. Punga rugenda imbere bari bitangiye. Eh? Ntacyo yashyiriho. Reka ngutumerere imiti kugira ngo. Ariko ikindi cya kabiri. Uranzanira isekurume y'ihene y'umukara. Uzanira isake nk'uko itari yimye. Urabyemera? Si uko kuri kumva nabikubura. Itonde gato. Ndagutuma igi ry'ihuri. Ry'ihuri. Naryo ugomba kurizana. Niro karaba kandi ikika kiri n'imidite kiretse mbazi cyo bakubambwira. Umutima muto hakurya ye hagati y'amazi mu kirenge kukurayo. Ngaho rero. Uragerayo. Gusa uri kumva nagerayo gute? Ndagukubita inkuba. Urabona inzara. Urabona inzara. Nta kazima ni mose. Niba adashaka ubukire natuva imbere. Ntugabagire badashaka ubukire. Niko cyo urasuzugura. Pava vanga genda. Kubitisha vuba. None se amafaranga yanjye eh? Akubitisha ubaye. Amafaranga yanjye se mbahaye. Amaki. Amafaranga yanjye mbahaye. Genda cyatsa gwese nyono. Genda genda katsirwa riba. Ako se nk'ubwo muze. Nk'ubwo uri mu biki? Utabeshye nk'ubu ngubu uri mu biki? Bura nagushatse nzi ngura umuntu uza akazi. Bura n'amagambo uri gukoresha. Nta soni reba uwa mbere ntabwo yaye 4. Okay ntabwo yaye 5. Ubwo si iyo business yamva yazavamo. Turumbuka amahanga nkwereka. Turumbuka amegerayo. Nta ni soni reba. Icara hano nkwereka. Kwa kazi gakorwa. Cyangwa ubuzi ngoma nagwaye akazi uzi ko ari ibyo bintu byananiragiye. Kwaza nta jambo na rimwe ry'ikinyarwanda ushobora gushyiramo ku buryo umuntu yayumva, ntuzi no gutanga imiti, urumva ntabwo ushobora kuvata uyu muti ujundika kabiri. Ariko muzehe iyi business ngiye nayize, urumva nyize mereza. Gerageza nawe urebesha. Njya gutanga umusaruro nk'uwo natanze. Muzehe amagambo makeya kandi ugiye kujya hari inyuma y'igisumo. Mereza iyo sume se vava. Cyangwa uzi ubu wumvaga ko ari ibintu birenze rero kandi wakoze. Wumvaga ko ari ibintu birenze wakoze wewe. Soni. Umwana w'umushi nazirabwiye Bunyabungo, nazirabwiye mu Gacyamo, nazirabwiye mu mibande, nziragura mu bikombe. Iryo jambo warishobora. Uvuga amagambo y'ubucucu gusa. Nsenze nkwereke. Jye nari nyuma se no uzajya uvuga ibintu by'ubujajwa. Utaza akazi gusa. Nta jambo na rimwe bavuga ngo uzana abakiriya baze bari kugwa bibiri. Umuti nyine nkavuga use ni uzinywa. Danda. Nazirabwiye Bunyabungo, nazirabwiye Musambira, asiga abana undi niyinjire, undi niyinjire, abandi nibinjire. Injira uterura inyuma. Queen. Kosha niko urimo abadayimoni. Muvuge ikibazo cyanyu cyemba kubitisha inkuba. Abakurambere baba barakariye. Vuga nuvuga. Ndirukana umwaka uturutse ibunyaruguru. Ndiruka umwaka uturutse mu majyepfo. Ndiruka umwana umwaka uturutse mu burasirazuba. Ndirukana umwaka uturutse niko sha. Kurima abazimu. Muko Ni wowe wanzanye. Ni wamuzanye. Wabo bavuze. Ndirukana umwaka utuye mu nanzi z'urugo. Ndirukana umwaka uturutse mu marembo. Ndamagana umugore w'umubisha bagendaho. Muko mfite umugore w'umubisha ukugendaho. Bamuvuga ikibazo cyanyu vuba vuba. Muga. Ngo yanteye inda. Ngo yanteye inda. Aba ni abadayimoni n'abazimu. Ubu ni ibintu bari kuvuga. Si wowe wanzanye. Muga dufite ikibazo. Ikibazo cyanyu nakibonye. Ngo yanteye inda. Wabyitiranyije. Wowe wamuteye inda nakubonye. Nyireba ukuntu wicengera mu maguru yawe. Naje gusanga ufite umwanzi mugendana. Ufite umwanzi utuye hagati y'amaguru. Niko akira. Soma ku butsinzi. Niko muko. Iyi nda ko ari bimane. Do zanze guca. Niko gutundi bagutera inda imvura igwa. Mubaze muga. Mbaze se ntabwo ari wowe. Fata. Si wowe wizanye. Jondeka mu kanwa iryo saro. Jondeka mu kanwa. Bishemuka. Jondeka. Cyangwa guteza abakurambere. Uyu uramuzi? Ni Cecilia. Soma Cecilia vuba. Soma Cecilia. Vuga ngo mwa. Soma Cecilia. Mukurambere Cecilia yanze kumusoma. Mugire gute? Azabona ishyano. Wumvise soma Cecilia utazabona ishyano. Soma. Soma Cecilia nkuko wasomanye n'uyu mugabo. Soma Cecilia vuba vuba. Iyo telefone yanyu. Oya. Ngo ntabwo yumvise mwa. Soma Cecilia. Mwa. Murifuza iki? Muga. Ndashaka nkuremo inda. Ngukuremo inda? Wowe urashaka iki? Twatuje ngo mdukurire. Tubakuriremo inda. Inda yo mu mvura. Inda yo mu mvura kugoranye kuyikuramo. Muzane amafaranga. Muzane amafaranga menshi. Angahe? Kambaze Cecilia. Cecilia, umufuragira bazana amafaranga angahe? 50,000. Muga ntago mwagabanya. Twagabanya ariko ubwo bugabo bugahunguka. Oya muga ndacyari. Twagabanya icyo gitsina kigahunguka. Oya. Tuguce ibere rimwe. Oya. Muga oya. Nawe yatanga. Hano mugira kode. Tugira kode nyine. Akiye. Mwese mwebwe mugira telefone muga. Bane muga. Ibyo birakureba cyangwa urashaka ko indi ivamo? Mereza isaro ryanjye vuba. Muko. Amezi ane yose. Inda y'amezi ane ntabwo 50 byakunda. Urongeraho 15. Byakunze 50 nashizeho. Izi nabonye ko ari biro. Birondo. Murongeraho 15 ndifite amezi ane. Si uwo yagiye kujya mu mezi ane bimeze. Hanyuma se ninjye natumye ko ubundi ntago wowe wabireba. Mbireba gute se ubundi? Ubundi ngenda byara. Muga banza ndebere ko mbyara. Murebere ko mbyara. Ndebera ko mbyara muga. Niko Cecily. Uzi igisekuru cyawe? Ndakizi. Niko Cecilia ko yarakaye. Ihumurize kabiri. Niko. Yewe, niko sha, wabonye? Ntera imbuto. Si ukubyara gusa. Dore ahubwo ufite n'abandi bana wihakanye. Abana bane. Urabyara. Si ukubyara gusa dore bane. Hari n'abandi wihakanye. Nakubwiye. Muga. Nta kundi nyine ubwo tera umuti. Niba mibinyica. Hanyuma rero uri gupfa ariko umva muganga ko yizewe. Tanga imbuto. Tanga imbuto hano cyangwa abakurambira cira hano gatatu. Cira hano gatatu. Muko kubera indatinze dore n'amacandwe yagushizemo. Hanyuma rero muko murashaka ko indivamo? Ngewe Dr. Birone ndayikuramo. Inda yo mu mvura ndayikuramo. Kandi dore atwite ibimane. Gira gutya tandaraza turebe. Ngiye kumukubitisha inkuba. Oya watandaraje ubutakubitisha inkuba. Tandaraza turebe. Afite n'ikibazo cy'amatako. Kugira ngo abyare biragoye. No kuyikuramo. Hanyuma rero muko ugiye kujya ubyuka buri gitondo kuri siporo ibirometero 4 ku munsi saa 11. Hanyuma undi muti umva nawe kugira ngo iyo myaka itazagukurikirana uzazana agahu ko ku murizo y'ingona y'isugi. Ku murizo y'ingona y'isugi. Si umugabo nzabyirwa koko gute ko iyo ngona ari isugi rwose utari yicyaha. Ibyo birandeba. Ujya kumutinda mu mvura twari turi kumwe. Si wowe waje kugama mu rugo. Ubwo ibyo rero nabyo birabareba. Hanyuma ikindi nawe muko buri saa 1:15 za nimugoroba nka ziriya saha nyine imvura yagwaga muri kubikora uzajya utamira igi numara kurishyira mu kanwa uvugirize. Ngo mumvira mugende. Mumvira mugende. Mbakubitisha inkuba. Oya. Mamagara abakurambere. Mamagara. Mugende amaboko atareba inyuma. Nta muntu ushaka kwahindukira areba hano. Mwihute cyembe kubitisha inkuba. Ibigoryi biragwira. Maze ndebe ibyo mbatumye nimba muzabibona. Sike. Bose sinyari. Webuze. Oui. Faya hano se. Akazi kagiye nyirako sha. Ciye ngahe? Ciye amafaranga ngahe? Akazi kagiye nyirako mva nkoro. Caranga. Nahicaye rwose. Ciye amafaranga ngahe ure? Dore mbese. Dore ngo arasenga. Nasinze byishimo. Ubonye amafaranga ciye. Ubonye amafaranga menshi. None se bwo urumva ndaguha 2000. Wakoze iki se? Ma bitatu basi. Nabyo nagwa bitatu reka ngugize ukuri muze. Nta kintu kimwe kizima wakoze. Mawe ushaka ari gusa akazi ndi kwiga. Hari ikindi. Wabonye ukuntu baragura. Kandi uhita uhindura ijwi. Uri umuhanga ndakurahiye. Mubwira abandi. Abandi ni muze.